na mukobwa wambabaje nka nyiragasazi wafanye igikono akabura umugabo nyiragasazi yaje kubura umugabo kubera igikono birambabaza ayo ayo abimitima yinagiye barimukiye mu bikona uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana yishimiraga nyemera reyo ngendane nawe mu bikona na kiza gihanga mugume ku murongo mugume mu mara twagiye aha hanyuma rero mumbwire mumaze kwikarifiya munganyije umukino n'ikipe ya Marine muhita mubona itya kimwe cya kimwe cya kane ku bwanyu nk'abafana mu byakire gute muvandimwe nitwa Musabye Imana Manuel Arias Gacuma iyi nsinzi iratunejeje nubwo imitima yari yahagaze ariko ya mana yabariyo nawe urabizi Imana yirirwa hanze igataha mu Rwanda Nje nitwa Kagoma International Hit Miss Rwanda. Mureba ahantu hose amataye amatoma atanu hose nje nduzuye. Niyo mpamvu niswe Miss Rwanda gisupo supo madam. Njewe no kuri ku Imana insinzi ndayakiriye bikomeye. Kuko njewe nayisabye Bikira Mariya nyirimpuwe ikabwaye. Nayisabye ibikombe bibiri nari ndi kumwe na gacuma turi kabwaye n'umushoferi wadutwaye yari ari hano nawe yari yaje. Yarahari yari yambaye n'agapira ka Arsenal. Michael Sarupongo from Luzovio I Nyamirambo muvandimwe ibuye rimwe ngicicije inyoni eshatu ndavuga Marine nkavuga intare intare ngo namaji ubwo namaji n'intare n'igikona gikuru muvandimwe iki gikome ndagitwara basore kuko nago nabushozi bafite bangendere ku mugongo bahege mapyisi urumva rega narabwiye ngo ubu ngubu nta bujura bizongera kubaho amashusho yarazamu yaraje bavanga na kabi kari menye mbigira umushumba iki gikombe nacyo kwagishyiraho ikindi kiri ngeze sarupongo reka nkubwire nubwo wenda Marine yansinze birabyana byabo byansinze bikaserebura ariko niya minota wabonye bonye ko birangire mbibaje ibyanyu mujyana nashaka mwe ndabishoje iki gikombe nacyo kwagishyiraho ikindi kiri ubwo naho mbaheke mapyisi mbajyane nakunze aya maro tuganire noneho kubirebana na transfer umaze imisi muri murakora ekipe Rayon Sport irimo iriyubaka ku bwanyu nk'abafana ekipe Rayon Sport no murabona uno mwa kutaha ekipe ishobora kuzitwara gutuma na Champions League bijyanye nuko muri kugura abakinnyi nitwa Mr. Shawini from Sonatibe gye numva ikintu cy'ambere cyiza bahere kuri Manzi mutsinzi hanje bakabasinyisha rutanga bakamusinyisha bakahaguma nabandi anuwo twumvise sayine wasinye wavuye Burundi muri yavuye Burundi ndumva baramutse bubakiye kuri abo ngabo twari dusanganywe nawe ngo barimo kuza ndumva n'abakinnyi beza twakwitwara neza muri Sekafa twitwara neza muri champion izaza